muraho mumeze mute reka nizere ko mumeze neza aho muri hose mu bice bitandukanye bigize isi reka nizere ko muri amahoro nyagasana komeshe kubarinda nanjye meze neza hari hashimisi abakunzi ba Queen of CHiTA bari barambuze bo twese twaraburanye yambi hari hashimisi rero mutambona nk'icyumweru ya nari narabuze ariko nagarutse nkuko mubibona rero ndi Kanombe ku kibuga cy'indege ni mu masaha nkasa nkahakuze harakonje niyo mpamvu mbona ndifubitse nafashe mu mupira w'imbeho mbega harakonje ariko nago nkonje ya uyu munsi rero ndi kuri airport naje gufata my husband yari yaragiye muri Kenya nkuko mwabibonye kuri shene y'abantu bakurikira ibiganiro byiwe rero yagiye mu kazi gukorera muri Kenya so uyu munsi navuga ngo ni vlog niki ya gusa nimuze gucikwa nyine naje kumufata ku kibuga muraza kubona uko nahageze n'umwana tumwakira ibintu bitandukanye ntimucikwe rero muze kubana nanjye Hey Queen of CHiTA people mumeze gute ndabasuhuje mwese nizere ko muri bon nange meze neza mvuye muri diaspora mvuye gukorera mu mahanga ya kure y'umugabane wa Afrika no kure y'umugabane w'Burayi ndetse hakabana kure y'umugabane wa Amerika aho ngaho ni Nairobi mu gihugu cya Kenya mvuye ahantu habi bihe byiza nubwo mpamaze igihe gito igihugu ukunda cyane hariya niho byatangiriye n'amahirwe yatangiriye. Oya ntabwo by'amahirwe. Niho twakoreye deal. Niho deal yatangiriye, niho twatangiriye CHiTA Magic. Ubwo rero kubera ko turi muri round yo kuzuza 500,000 mba nagiye kubyuzuza. Abantu baje bavuga ngo hey ngufite umukecuru ngo ubuzuza. Cyangwa umusaza nishimiye guhura n'umudamu wanjye rero. Nanone harashize iminsi ine itanu. Biranshimije rero kwandika kumwe nabo. Ubu ngubu ku masaha reka ndebe ku masaha turi saa 7:43 zo mu Rwanda za mu gitondo saa 7:43 za mu gitondo kuba rero mwatekereje kuza kundeba ni sawa ndishimye kuba ngarutse umeze neza wowe umeze neza wese kutambaje impamvu mise ngaruka zamura mikoro mbaze ibibazo byose ushaka mbaze n'uko urugendo rwanjye rwagenze njye nkunda kugenda aya masaha y'ijoro kuko aya masaha y'ijoro agira ibiciro byiza by'amatike ndeke icyo ni icya mbere ibiciro byiza bihendutse kandi kugenda nijoro bigabanya kugira stress yo mu kirere wagize ibihe byiza se muri Kenya nagize ibihe oya ntabwo nagize ibihe byiza ko nahagurutse igihe nahagurutse hano mu Rwanda nahagurutse ndwaye nari mfite grippe inkorora umutwe noneho ngerayo noneho mfite n'umunaniro gukora ntibyagenda nkuko byagomba kugenda ariko byagenze neza mbonera no gushimira abantu muri Kenya twakoranye hari video abantu babonye zasohotse hari n'izindi ziribuze gusohoka kuri wa gatandatu no ku cyumweru no kuwa mbere byari byiza kubana namwe guys umuti birabise byo kunywa ngo daba ngo byo kunywa atanga wizina icyayi oya birana narabinyoye biranga imana yashaka ko nkira ngarutse mu Rwanda kandi koko ngiye guhita nkira kandi biragenda neza impamvu ngarutse vuba rero murabibona ko turi kwitegura umwana w'ubuheta bwacu ntabwo rero nagomba kumara igihe kinini mu mahanga ntari kumwe n'umudamu niyo mpamvu nafashe flight y'imisitanu isitangaruka mu Rwanda kandi by the way nshimira abantu kuri CHiTA Magic muri kwigaragaza pe ibihumbi 500 biruzura vuba cyane nshimira n'abantu mwese mwakoze subscribe hano mwakoze ni support ikomeye cyane ndumva rero nishimye kuba nongeye kuba ndi hano muri uyu mwanya n'iyi mbeho ya hano ndumva ari byiza kuba turi kumwe wowe wumvaga waruntegereje cyane wumvaga ndaza ameze gute gutya umva iriya ndege hariya hirya ni sawa kabisa by the way navuga ko mu bintu byo gutembera twakabaye wowe twarajyanye ariko kubera ibihurimo ntabwo ari byiza guflyinga kuko ushobora kugira accident yo mu ndege ikangiza ubuzima bwawe cyangwa se donc ntekereza ko igihembwe cya nyuma biba bitari byiza ku mubyeyi ntabwo ikintu kibazo gusa urugendo byo rwari sawa nahagurutse mu Rwanda
kuwa mbere tariki 25 saa 8 n'igice kugera twageze muri Kenya saa 11. Nabonye ko se muri Kenya bahise babrandinga karibu CHiTA Magic Kenya. None se ubwira abantu bo kuri kwino CHiTA ni iki gituma ukunda muri Kenya cyane? Nge nkunda muri Kenya kuko haba abanyarwanda benshi, haba abarundi benshi, haba n'abanyamurenge, ibyo birahagije. Ariko n'ikindi muri Kenya mfiteho famiye, my family yabaye yo kuva kera, kuva za 90 na kangahe, nanjye nabayeyo 1 month. Rero nsubirayo icyumweru kimwe, ibyumweru bibiri, kuhareba n'ahantu nizerera ko umuntu ajya agatera imbere. Ibyumweru ku mujyi wa Nairobi ni umujyi ufite ibikorwa remezo, ni umujyi ufite abantu bafungutse mu mutwe, ni umujyi usaba gukoresha ubwonko cyane. Rero mba nkeneye ahantu nka hariya rimwe wenda mu mezi 5, rimwe mu mwaka, ntabwo yaba inoroshye. Traveling ugiye uri umuntu ukora content creation kuri YouTube ukajya hanze ntabwo biba byoroshye, cyane ko nk'iki gihe bwo nagiye meze nk'ufashe risk ko nahagurutse mu Rwanda ndwaye cyane, ndembye, nsize umubyeyi kuri we, ariko kugamahirwa arabyemeye. Tumeze neza, turi amahoro. Yeah, by the way, uri kutureba uzagerageze gutembera muri Nairobi cyangwa se mu gihugu cyitwa Kenya, za Kisumu, Mombasa n'ahandi hatandukanye, uzaryoherwa. Niki kintu kiri attracted cyangwa cyakurura umuntu cyane muri Kenya utarahagera? Mbaho byaterwa n'ibyo umuntu akunda, gusa ku bantu ahubwo habwo hari ibintu byatuma utajyayo ubaye. Yeah, muri Kenya haba abantu benshi, cyo ni cyambere, haba kavuyo. Muri Kenya haba abajura, abatekamutwe, nyine haba ni igihugu navuga ko gifite abanyamahanga benshi cyane, bitandukanye na gutya hano mu Rwanda bimeze. Muri Kenya uhasanga Abahinde, Abasomali, Abamasayi, Abanyarwanda, Abanyamurenge, Abarundi, ni benshi. Ariko navuga yuko n'ahantu ngiye enjoying, ahubwo tubwiye wowe umerewe gute, umwana bimeze bite? Ngemeze neza, nta kibazo, ndamahoro. Nta kibazo pe. Ko nta mbaraga ufite? Iki gihe ngezemo ariko nagubona ukuntu bikaze. Bimeze nyine ntiyatari, ariko ndamahoro, meze neza, mu mbaraga nke mfite mfunzemo. Nuko nk'uko amerewe Queen of CHiTA, ngendana niwe cyane, nuko muri kubireba birumvika, biruka kuryama ku itariki 28. Ntabwo biba byoroshye. 28, 29 nibwo mperuka kuryama. Ndishimye kuba ngarutse mu Rwanda, rero ngiye kuryama nduhuke ngira ibihe byiza. Ubundi Queen of CHiTA mukore subscribe kuwa mbere, abari barambuze ntagarutse kuwa mbere, murambona ndi mu bihe byiza, panze nsubizeho. Reka dushimire abantu babanye natwe, abantu bari badukumbuye. Njye nabonye umwana yari yishimye cyane, yaragukumbuye. Ahubwo ikintu cyantunguye ni uko twahuye tambwira ngo papa yagiye mu ndege, ku kazi. Ababizi nyine abazi gahunda, njye wamubwiye ngo ajye avuga gutyo, none nanjye yahise abimbwiye. Oye, asigaye azi kuvuga. Igihe ageze muntu kwiga kuvuga, rero ibintu byose ababizi. Reka dushimire abantu bakurikira Queen of CHiTA. Narinje kubasuhuza mbabwira ko mvuye, by the way, nubwo mvuye mu mahanga, ariko ndababwira ko muri weekend duhurire kwa Platini baba, tariki 30 ejo kuwa gatandatu wageze, uyu munsi duhurire muri Camp Kigali. Nanjye nzaba mpari, uzaze no kwa Tonzi 31, Crown Conference Nyarutarama, Tonzi Lilian Kabaganza, Alin Gahongayire, mva the sisters. Iweekend iraryoshye, iweekend irimo ibirori biryoshye, biri no mu bingaruye Kigali. Gusa by'umwihariko ngiye mu bingaruye Kigali by'ingenzi, harimo ubukwe mfite dimanche mu karere ka Musanze. Ya mbere ni akazi mu karere ka Musanze, turi kumwe, nzaba mpari kabisa. Reka mbabwire ngo turabakunda cyane, thank you for watching Queen of CHiTA, we love you, see you.